nonaha ndavuga uyu mwanya wumva ya magambo kuri mikoro za TV Experience. The Ben muri Canada ari guca impaka. Reka nkwibutseho gato. Ni nyuma yuko bwa mbere yakiriwe na Dumba kuri Montreal Airport yitwa Trudeau muri province ya Quebec mu mujyi wa Montreal nyine. Gusa nubwo ari Dumba umwakiriye bwa mbere, si ugiye kumwakira wenyine, ahubwo ni timu ngari zitandukanye, yaba iz'Abanyarwanda, iz'Abarundi ndetse na timu yamutumiye muri rusange. Bose bategereje kwakira intare mu muziki, bo nta wundi ni Tiger B aka Ben. Got the vibe, she my type. She freaky, make a nigga go mad. Body bad, do the honor. Aciye, say allow me, ekagenda. Defeat the city, I got the kids. The Ben akaba yafashe indege iva mu Rwanda ikireza muri Canada, agiye mu gitaramo cye cya mbere nyuma yo asohoye album ye nshyashya yiswe Pretty. Akaba yahisemo kugikora uyu munsi witiriwe Saint Valentin. Aha ni mu ndimi z'amahanga ariko mu Kinyarwanda Saint Valentin bishatse kuvuga umunsi w'abakundanye muri rusange. Nyuma yuko iki gitaramo kibereye muri Montreal, akazaho yerekeza Ottawa, ahita komereza Toronto ndetse no mu yindi mijyi itandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bantu dukunda kandi dufana Tiger B, mureke tumusabire imigisha ku Mana. Iyi yari gahunda yacu nka TV Experience yitwa 2 minutes update. Nge nari bazaza, niba rugambira ugeze hano kura subscribe wo hasanzwe, kura like tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Reka mbarakiye kuza kubana natwe muri 2 minutes update igiye gukurikiraho. Ndabakunda cyane, hasta la vista. Abantu bitavuga ati the Ben nawe, like, you know, and then of course we got Vugiro, our content creators, we got, you know, so scandals zibaho, you know, who knows tomorrow